Kundi akanakoreka nkorore, yenda karasimbura iriya ngiye gutanga mu minsi mike, nako karaba gakuze bagashyira ku isoko. Areke kabe kagira, ahubwo mpamagare komisiyoneri numve. Ariko si ubu ngubu kweri, ubu ndagurisha iyera ko mbona ari hatari? Noneho iyi ibyara babiri yo ntabwo nayitanga rwose. Ko rero uyu mukobwa nawe kweri, ariko kangerageze basi ndebe iyo ngurisha nsohokane uriya mukobwa pe, kuko naramukunze kandi nshaka kumutsindira. Ariko se umukobwa we utangiye aya, ninjye wamwemereye kumusohoka. Iyi iherutse kubyara babiri yo ntabwo nayitanga. Reka ndebe imwe ntanga, ariko sinyibura. Kampamagare komisiyoneri aze, yenda aranangira inama, turebe iyo tugurisha. Ubwo nawe ndamukubita makeya, kamuhamagare rwose, kuko n'amasaha nahaye uyu mukobwa ndabona yenda kugera. Muraho? Muraho boss. Muraho neza musore. Sawa, mumeze mute se? Turaho, turakomeye. Muragenzwa n'iki? Siwe monetize se komisiyoneri antumye ambwiye ko ufite ihene ugurisha? Mu kanya nabivuganye na komisiyoneri. Hari ihene nashakaga kugurisha. Wayinyereka se? Okay. Nta kibazo, reka nze nkwereke. Umonetize ibiki se? Ngiye nkora ibintu byinshi cyane. Ngonyereke iyo hene turebe. Ngwino nkwereke. Ihene ni iyi. Ndi buguhe iriya, iyi yo hagati. N'umwana wayo? Oya, ndaguhe iriya nyina yonyine, umwana ndamusigarana kugira nkomeze mworore akure, nawe nzamugurishe nyuma. Wayimpaye n'umwana wayo? Oya, ntabwo byakunda kiriya. Iriya nkuwa angahe? Iriya arama 45,000. 45,000 niyo nshaka. Ntabwo 15,000. Oya. Basi reka nkurireho 5 mpe 40. Reka nguhe 20,000. Oya kiriya, ntarumva ntibyashoboka. Cyakora niba urimo umuguzi, mpa amafaranga 35,000 utwara ihene. Reka nkubwire ijambo rya nyuma, ndaguha 50,000 n'umwana wayo. N'umwana wayo? Byose. Okay, nta kibazo. Nta kibazo, nuko nabwo nagize akabazo, ariko ndazigwa nta kibazo rwose. Ndayaguha kuri momo, hari ikibazo? Nta kibazo, urayampa kuri momo. Reka ndebe. Okay, 50,000. 50,000. Sawa, nta kibazo, ariko nuko nagize akabazo, nawe ubundi ntago. Nta kundi. Ihene rero ngiye kuyitwarira. Sawa, nta kibazo. Rwose ndagufashije neza, ariko urambirenze, ariko nta kundi. Ukuntu nakundaga ihene zanjye, ubuse ntakundi. Sawa kiriya. Eh, sawa. Sawa, ntakundi, ubwo turi kumwe. Nta kundi, ariko nta kundi. Ariko uyu musore uvuye hano ko anciye mu maso, muzi he? Ah, okay. Uriya musore ni wandi wari uri kumwe n'uriya mukobwa. Uyu musore niwe ngiye gutwara umugore. Sawa. Namwibutse neza. Ariko njye ibyo ntacyo bimbwiye, pfa kuba umukobwa twaraganiriye bigakunda. Cyangwa utwaye umugore rwose pe. Igitangaje ni uko umugore wawe ngiye kumugura ihene. Cyo ntacyo bintwaye pe. Ndaje, reka mpange, ahubwo ngiye nitegure njya guhura nawe, musohokane, mufate neza, hanyuma ndebe ngo uramangamanga sha.